Ya Vertical, aba ni abateguye. Noneho sasa bakakubwira ngo mu migani ya kera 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 cyane, bavuga yuko ngo abo bantu batannye bakava mu nzira y'ukuri, nta kindi kiba kibategereje uretse kuzajya muri hindrance. Hindrance rero, ku batabyumva, ni nka purigatori, hantu roho ijya igahumanurwa, ikababazwa, ikabaho nabi, ariko hagamijwe kugira ngo isukurwe. Ati aho ngaho rero ni mu yindi si cyangwa rurimu cyangwa se mu yindi réalité y'abantu bapfuye, bagenda ngo bagategerwayo, bakabaho iteka, bagatwikwa, bakabangamirwa, bakaremererwa, ariko babangamiwe n'ibikorwa byabo ubwabo bikoreye. Nta Mana ibibahana, baba bahanwa n'ibyo bakoze. Amagambo muyumve mwitonze. Ibyo byavuzwe na Master Geno cyane. Mwitonde, mwihangane. Necromancer bivuze, ewa, ni umuntu w'umupfumu uri ku rwego ruri hejuru, ushobora no kugira imbaraga ku buzima, ku muntu wapfuye akaba yagaruka muri iyi si. Ashobora kuzura umuntu cyangwa ashobora guhamagara nk'umuntu, bya bindi mujya mwumva ngo umuntu agiye kuvugana n'abe bapfuye b'abakurambere. Umuntu wakora ibyo bintu aba ari necromancer. Mbese ni umupfumu wo ku rwego rwo hejuru, ni umuntu ufite imbaraga zo ku rwego rwo hejuru, ku buryo ashobora no kugira imbaraga ku bantu bapfuye, akaba yabavugisha cyangwa yanabagarura cyangwa yanabaroya. Ugomba kuza ugafata lodge cyangwa hoteli tukaganira, ariko ukagera aho uba ijuru n'ukuzimu. Place for those who have Bivuze ngo aha iyo uri hano ntabwo uba uri mu ijuru, nta nubwo uba uri ikuzimu, nta handi hafunge uretse wowe. Demons of Amadayimoni rero yahise asohoka ikuzimu, ari gutambagira isi, akagenda areba abantu bafite nyine intege nkeya, yarangiza akinjira mu mibiri yabo akabakoresha. Niyo mpamvu mu isi mwabonye abantu bari kwica abandi. Acting souls. And it's only Ati nta kindi bigamije, ziriya roho z'abariya abantu bari kwinjiramo, bari kugenda bazikusanya, bazikusanya. Ntabwo biri buze gutinda, data ari buze kongera asubirana imbaraga nyinshi kubera roho nyinshi ari kugenda atwara. Cyakurikiyeho, uwo mugabo gusa nubwo yaratangiye kugerageza kwinjira mu mubiri w'umwana we, ngo yamusigiye za mbaraga zose yari amaze gukura muri za nyandiko, azimusiga umubiri uko uteye bya nyabyo, ntijye ibeshya. Like you trick your mind. Ntabwo indorerwamo ibeshya nk'uko wibeshya mu bitekerezo ukumva uri wa muntu wa danger. Indorerwamo igizwe mu bwoko bw'ibindi byuma bigera mu 9. Dark magic. I am forbidden Ati gishobora guhagarika magie zirabura, ibintu by'amadayimoni. into life with it. Njyewe rero buriya ntabwo nemerewe, amategeko yanjye n'amabwiriza nk'umubudisite ntabwo.